Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro by'ubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Nawe tumaranye igihe ndagushimiye cyane kuba ufata umwanya wawe ukareba ibiganiro mbagezaho. Uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze ibintu 11 bizagufasha cyane mu guhita wegukana umukobwa. Niba mu byukuri ureba iyi video ndakeka yuko uravanamo ibintu byinshi cyane biragufasha cyane mu uru rugendo. Niba hari umukobwa wabonye ukumvura mwifuje ukumvura ashaka kugira ngo mukundane cyangwa se kuri uwo mukaba muri kumwe ariko ushaka kugira ngo haboneke impinduka hagati y'urukundo rwanyu, ibi bintu 11 biraza kugufasha cyane. Dore ikintu cya mbere ahangaha: iyo ushaka kugira ngo ufatishe umukobwa vuba na bwangu cyangwa se mu buryo bukoroheye, nuko umubaza ibibazo mu by'ukuri uzi neza yuko araguhereza igisubizo, kandi muri icyo gisubizo ukamenya yuko harongera hakavamo ikindi kibazo cyangwa se hakavamo ikiganiro kiri deep cyo kuganira mwembi, sibyo? Iki ni ikintu nakwibiraho ibanga mu gihe utifuza yuko umukobwa mu by'ukuri asa nkaho arambiwe cyangwa se yumva ko adakeneye kugira ngo aganire nawe. Reka dufate urugero rutoya ahangaha. Niba urugero umukobwa akubwiye ati nkunda gutembera mu Kagera, sibyo? Noneho wowe musore aho kugira ngo uvuge uti wa uti ni byiza cyane urekera aho ngaho, urabona yuko utamuhaye umwanya wo gutuma ikiganiro cyanyu gikomeza, wowe musore uhindura technique ahangaha kugira ngo ikiganiro cyanyu kigumye kimere neza, uti wa uti nanjye nkunda gutemberera mu Kagera, hari inyamaswa nyinshi z'ubwoko bwose, uti ese wowe ukunda iyihe nyamaswa hariya cyangwa se ni ibihe bintu ushobora kuba wishimira mu Kagera, akubwiye icyo yumva yishimira muri iyo parike, ubonye nawe icyo wamubaza kindi cyatuma mu by'ukuri ikiganiro gikomeza. Icyo rero ni ikintu nakubwira yuko ni technique ugomba gukoresha mu gihe uri kuganiriza umukobwa. So muri makeya, mu kantu gato aguhayeho igisubizo, gerageza ushakemo ikindi kibazo, sibyo? Ikindi kibazo wamubaza kugira ngo ikiganiro kigumye kibe kirekire. Ya abakobwa rero mu by'ukuri kugira ngo ubafatishe ni ukumenya uburyo ubaganiriza. Muzane ikintu icyo ari cyo cyose cy'ikibazo uzi yuko araza kuguha igisobanuro cyacyo. Utuye hehe, ntuye ahangaha, point, bikarangira aho ngaho. Ukunda iki, nkunda iki ngiki. Urabona yuko muri iyo conversation muri makeya usa nkaho urimo uramubaza ibibazo nka mwarimu, kandi umwarimu aba akeneye kugira ngo ahabwe ibisubizo. That's it, nta bintu byo kudiskita nawe kuri iyo wageze muri exam. So ni byiza rero kumenya uburyo uganiriza umukobwa kugira ngo umufatishe neza. So ni ukumubaza ibibazo uzi neza yuko biraza kuvamo ibisubizo, icyo gisubizo nacyo kikavamo ikindi kibazo, you know, utyo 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 utyo, then umukobwa ukaba uramufatishije muri ubwo buryo. Mu gihe wifuza kandi gufatisha umukobwa ahangaha, mwereke yuko hari ibintu ushobora kuba uhugiyemo mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu by'ukuri gusa nkaho ari icyerekezo ushaka kugira ngo wifuze kuganamo cyangwa se kwerekezamo, kugira ngo nakubona abone yuko utari wa musore mu by'ukuri udafite icyerekezo cyangwa se udafite gahunda y'ubuzima. Igihe rero umukobwa akubonye yuko mu by'ukuri uri ufite dream ushaka kugira ngo chasinge kugira ngo uyifate, ni kimwe mu bintu bibakurura cyane bigatuma mu by'ukuri bakwiyumvamo cyane. So icyo ni ikintu cyiza cyane ugomba kuba kikuranga muri wowe mu gihe ubona yuko umukobwa ashaka kugira ngo mukundane cyangwa se, you know, ushaka kugira ngo nawe umwegere umusaba urukundo, mubanza ubimwereke yuko hari ikintu muri wowe mu by'ukuri ufokansinzeho cyane mu buzima bwawe. Ikindi kintu ahangaha, guys, gerageza, you know, woroshye ubuzima, sibyo? Ni abakobwa mu bintu batishimira cyane cyangwa se mu bintu bitabanezeza mu gihe bumva bashaka kugira ngo bamenyane n'umusore, ni igihe wa musore uje uri seriye cyane ukafata ibintu nkaho, you know, bitarimo gukina cyangwa se ibintu, you know, bitarimo imikino. Muri makeya umukobwa akunda wa musore mu by'ukuri
yazaho akumva amwisanzuyeho akumva bakina akumva ya mukirigita gaseka akumva yuko bakora blague ibintu nk'ibyo ngibyo aho kugira ngo akubone yumve yuko umutima udishye cyangwa se yagize ubwoba bwinshi cyane aho akumva yuko mu gihe akubonye ni wa mwanya yumva yuko agiye kukwisanzuraho yumva yuko yakora buri kintu cyose iruhande rwawe akumva yuko mu byukuri afite iyo sécurité yuko uri ari safe cyangwa se ntabwo bafite mu byukuri akisanzura ukaba uri wa muntu utera urwenya ukaba uri wa muntu mu byukuri yiyumvamo kandi yumva yuko nta wundi muntu ushobora kumushimisha utari wowe iryo rero ni irindi banga rituma wegukana umukobwa igihe icyo ari cyo cyose umwifuza egera umukobwa kandi ahangaha umwereka yuko umwifuza you know ushaka kugira ngo umusabe urukundo ushaka kugira ngo mu byukuri umwereke yuko uri interesa kuri we cyane umwereke yuko mu byukuri nta kindi kintu ugamije uretse urukundo umushakaho abakobwa bose aho bava bakagera mu byukuri ni kamere yacu niko Imana yaturemye twumva yuko wowe musore wakora uko bwabaye kugira ngo kwemeze cyangwa se utwerekeye uko mu byukuri utwishimiye kugira ngo natwe you know tukwegere tuguhe rwa rukundo rwacu rutaba rugabanyijemo so ni byiza yuko rero umwereka aho kugira ngo ureke umukobwa aba ariwe kwirukanka inyuma ni byiza ko umwereka yuko mu byukuri umwishimiye kandi ufite urukundo kuri we so umukobwa rero nabona yuko wamwigaragarije muri ubwo buryo yuko mu byukuri ushaka kugira ngo umuterete cyangwa se ushaka kugira ngo umusabe urukundo icyo ni kimwe mu bintu mu byukuri bizatuma umufatisha vuba kandi byoroshye ikindi kintu ahangaha mu gihe ushaka kugira ngo ufatishe umukobwa gerageza ube umugwaneza guys iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko gikora ku mukobwa cyane umutima we uba feble cyane iyo babona yuko muri wowe ufite ikintu cy'ubugwaneza urugero ugiye nko hanze ubonye umuntu ufite ikibazo ushatse kugira ngo umufashe cyangwa se ugiye nk'ahantu ubona yuko hari umuntu uri gusabiriza utireka mufashe iyo umukobwa abonye yuko mu byukuri uri umuntu uteye uko nguko uri umuntu w'impuhwe mu byukuri umufatisha biba byoroshye cyane ushize nigeze gusoma inkuru mu Rwanda aho umukobwa ngo yakundanaga n'umusore then umukobwa ngo ntago yabashaga kuba yajya mu muhanda ari kumwe n'umutipe we ngo iyo yabonaga nk'umuntu umubyeyi ku muhanda uhetse umwana ari kugenda yabyiraga nk'umusore ati ya uyu muntu yaza mu modoka tukamudepoza tukamushyira ahantu so icyo ni kimwe mu bintu umusore niba yemeye akareka nk'uwo mubyeyi akinjira mu modoka niyo yaba asa nabi cyangwa se ari umuntu umeze ukunuku ni kimwe mu bintu bitusha umukobwa cyane mu gihe uri hafi kujya gutera ryavi cyangwa se kumusaba urukundo yakubonyeho icyo kintu uba warangije kumufatisha so iryo ni ibanga rero rikomeye cyane uwo musore niba ushaka kugira ngo ufatishe uwo mukobwa byihuse cyane gerageza wigaragaze muri ubwo buryo then ube wegukanye umukobwa kandi bitakunanisha ubundi buryo ahangaha wakoresha bwagufasha gutuma wegukana umukobwa bitakuvunye cyane ni uburyo umwitwararikaho reka tutange nk'urugero mu gihe hamwe ahantu sibyo ni ibintu usanga yuko abantu akenshi ntabwo tubiha agaciro umukobwa ukabona niwe usukumye urugi arifunguye urugi wowe musore iyo ubona uri kumwe n'umukobwa ushaka kugira ngo umufatishe hakiri kare cyangwa se umufate neza iga kumufungurira nk'urugi mu gihe yinjiye mu modoka cyangwa se mu gihe mugiye nko ku soko ahantu ahariho hose mwereke affection muri public kuko barabikunda cyane urugero mufata intoki cyangwa se mupresente mu nshuti igihe muri kumwe nawe cyangwa se gira ikintu cyiza umuvugaho mu by'ukuri uri muri iyo groupe y'abantu ni kimwe mu bintu nakubwira yuko niyo mwaba muri inshuti zisanzwe ariko kuri ubu ngubu mufiteho gahunda ushaka kugira ngo mukundane mu gihe umuvuze nk'ikintu cyiza you know ni umuhanga ni urugero cyangwa se ukavuga ikindi kintu mu by'ukuri cyamutusha uti uyu mukobwa agira imico myiza you know imbere y'abantu cyangwa se
muhobere, you know, ba proud ye muri public ni kimwe mu bintu nakugira yuko bituma umukobwa ataguhakanira mu gihe umusabye urukundo. Ya iyo ni yindi tip kandi ikora cyane. Ikindi ahangaha 90% kugira ngo umukobwa aguhe urukundo byihuse ni igihe akubona yuko mu by'ukuri uzi kwiyitaho, uzi kwambara neza, you know, imyambaro igezweho. Muri make ni ukumenya uburyo wambara ukajyanisha imyenda yawe, uburyo wiyitaho, ukamenya uburyo wiyogoshesha, ukamenya uburyo, you know, cinzara, ukamenya uburyo, you know, oza mu kanwa, you know, muri makeya kwiyitaho, akabona yuko mu by'ukuri wikunze kandi wishyize imbere ya buri kintu cyose. So icyo ni ikintu nacyo nakubwira yuko gituma umukobwa mu by'ukuri atazuyaza guhita aguha urukundo. Ikindi, ereka umukobwa yuko uzi icyo urukundo nyakuri rushingiyeho. Ni benshi bajya mu rukundo ariko ntibazi urukundo ni iki cyangwa se rwerekeza hehe mu by'ukuri. So mu gihe wereka umukobwa yuko umukunda cyangwa se ushaka kugira ngo umusabe urukundo, mu by'ukuri mugaragarize uti nzi icyo urukundo ruvuga. Umwereka yuko uzi kuba uzi kumurespectinga, uzi neza uburyo uri umuntu utamuca inyuma cyangwa se uzi neza yuko uri umuntu utatuma, you know, agira ishyari cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo. So, muri makeya reba ibintu uzi neza yuko akenshi bituma urukundo rusa nk'aho ruzamo agatotsi. Ibyo bintu ubyirinde, umwereke yuko kandi mu gihe muri kumwe wifuza yuko ibintu byahinduka kandi mukerekeza muri ya nzira ituma urukundo rukura umunsi ku wundi. So mu gihe rero yakubonye yuko uri aho ngaho kugira ngo wubake urukundo aho kugira ngo rusenyuke hatajemo ibibazo, you know, ndi kuvuga yuko mu gihe utamurespectinze, ni ukuvuga yuko mu by'ukuri utazi akamaro ko kuba mu rukundo ni iki. Mu gihe umuciye inyuma mu by'ukuri ntabwo uzi icyo urukundo rusobanura. Mu gihe uzi neza yuko ukundana n'umuntu, mu by'ukuri ugomba kurespectinga icyo kintu. Mu gihe mu by'ukuri utamuhesheje ishema mu bandi, ya ibintu nk'ibyo ngibyo iyo utabimweretse ni kimwe mu bintu bituma akugendera kure. Ariko mu gihe uzi neza yuko mu nzira urimo uracamo nibyo bintu ushaka kugira ngo umwereke yuko uzi kandi ushaka kugira ngo urukundo rwanyu muri makeya rugire iyo orientation, ni kimwe mu bintu bituma umukobwa mu by'ukuri akurambaho kandi akifuze ko yakundana nawe kuko arabona yuko urasobanutse. Confidence is the key. Confidence ni kimwe mu bintu nakubwira yuko arirwo rufunguzo rutuma umukobwa mu by'ukuri umwegukana. Ni ikintu simple cyane. Iyo uri umusore mu by'ukuri ukereka umukobwa yuko hari ikintu uri capable yuko wakora, hari skills uzi muri make. Kuba ufite confidence ntabwo bivuga yuko confidence niyo kwambara ukajya mu muhanda ukaba ya buri muntu wese yakubona akavuga ati ya uriya muntu mu by'ukuri afite confidence. Confidence ni ikintu wiga mu by'ukuri, icyo kintu wamara kukimenya ukagishyira mu bikorwa. Wamara kugishyira mu bikorwa, umuntu uwo ari we wese wakubona akavuga ati yeah, you know what, uriya muntu afite confidence. Urugero, twese ntabwo tuvuka tuzi nko gutwara igare, sibyo? Iyo turi kwigisha gutwara igare, akenshi uragwa ukahaguruka, you know, uhura n'ibintu byinshi cyane, mbibonera kenshi ku bana. Ariko mu gihe wamenye kuba uzi gutwara igare burya nta n'umuntu n'umwe, bose bakuvira mu nzira kuko baba bazi bati you know, uriya yajya no mu muhanda agatwara, sibyo? Cyangwa se uzi no gutwara imodoka n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Cyangwa se mu gihe utazi gufunga lase ariko ukaza kubimenya, icyo kintu nicyo cya confidence cyangwa kugira ngo mvugeho ahangaha. Ereka umukobwa yuko hari ikintu uzi mu by'ukuri gukora kandi uri proud yacyo. Iki ni ikintu umukobwa uwo ari we wese iyo akikubonyeho muri makeya, you know, ntabwo yakuva iruhande kuko ababona yuko nta kintu ubuze, hari ikintu wamweretse mu by'ukuri uri capable yuko wakora. So rero mu kumufatisha yakoresha iyo trick, umwereka yuko hari ikintu uzi kandi mu by'ukuri uri proud yacyo. Kandi ubuzima ni ukwiga, then tukashyira ibintu
mu bikorwa, right? Nibi bintu ndi kubigisha by'urukundo muri makeya, ni ibintu ugomba kuba wafatira nk'isomo ayandi masomo yose ujya mu shuri ugafata, kuko kugira ngo ufatishe umukobwa ya nta kindi bigusaba nuko wiga izi skills zose mbahereza, cyangwa se aya ma tips yose mbahereza ukabishyira mu bikorwa kugira ngo ugire iyo confidence, sibyo? Ukagenda imbere y'umukobwa uvuga uti, you know what, iki niki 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 nagikoze kandi ndumva mfite iyo confidence yacyo. Alright, reka tujye ku kindi kintu ahangaha. Mwereke yuko utari umwere, ahubwo uharanira kuba wahinduka umunsi ku wundi. Iki ni ikintu nakubwira yuko umukobwa iyo yakikubonyeho muri makeya ntashobora kukwima urukundo. Burya umuntu wishyira hejuru cyane, umuntu cyangwa se utemera ikosa, cyangwa se umuntu mu by'ukuri udashobora kwicara ngo ashyire hamwe na mugenzi we kugira ngo bakemure ikibazo, birakomeye cyane kugira ngo urwo rukundo cyangwa se uwo mubano wabo ukomeze. Ni byiza yuko wakwereka umukobwa yuko utari parfait kandi uri aho ngaho kugira ngo mu gihe habonetse ikosa mu by'ukuri mwakwicara kandi mukaganira kuri icyo kintu ejo cyangwa ejo bundi icyo kintu kigakemurwa. Icyo rero ni ikintu cyiza cyane nakubwira yuko weretse umukobwa nta kabuza ntabwo yakwima urukundo. Ikintu ahangaha cya nyuma ni gihe mwereke yuko ufite umurongo ngenderwaho ugenderaho mu buzima. Guys, iki ni ikintu nakubwira yuko umukobwa mu by'ukuri agukundira cyane, kuko mu buzima hari abantu usanga yuko winjira mu buzima bwabo ugasanga nakavuyo kenshi cyane ubuzima barimo, ariko wowe musore niba ufite umurongo ugenderaho umukobwa akakuzaho mukabiganiraho nte gutya na gutya na gutya, ubuzima bwanjye mutwara gutya na gutya, ukareba yuko mu by'ukuri yakuzaho kandi yagendera muri uwo murongo, kuko nawe abafite ibyo nawe agenderaho muri makeya ni hahandi muza mukabiganiraho kugira ngo murebe yuko mu by'ukuri mwembi mukuje. So umusore rero ufite umurongo ngenderwaho mu by'ukuri ufite bariyeri udashobora kuba warenza, urugero niba iyo nkundanye n'umukobwa akenshi akanca inyuma ubuzima bwanjye nawe buhita burangira aho ngaho, cyangwa se mu kuganira bihita birangira, ukabimubwiraho hakiri kare kugira ngo amenye umurongo ugenderaho. Icyo ni ikintu nakubwira yuko kigufasha cyane iyo ushaka kugira ngo ufatishe umukobwa mu gutuma udata n'umwanya wawe mu gihe ugihura n'umuntu, cyangwa se mu gihe ukimuganiriza uti meze gutya na gutya, sinkundi ibi nanjye ibingibi, you know, mukabiganiraho hakiri kare. Umugoronko ngenderwaho rero ni ikintu cyiza cyane mu by'ukuri, iyo umukobwa akikubonyeho akabona yuko nta bintu byinshi ashobora kukuzanira, cyangwa se hari ibintu, you know, nawe utamuzanira mu gihe mwabiganiriyeho mwavuze muti ibi n'ibi n'ibi nibyo dukora muri uru rukundo, ibi n'ibi n'ibi nibyo tudakora muri uru rukundo, ni kimwe mu bintu bituma urukundo rukura umunsi ku wundi, kandi mu by'ukuri ugasanga yuko mwembi musa nkaho wifuje mugenzi wawe n'undi akifuza undi bitewe n'uko mufite umurongo mugenderaho mu buzima. N'ibi bintu rero 11 narimba fitiye, nizere yuko hari uwo birafasha. Niba bigufashije thumbs up, ikindi sharinga iyi video mu by'ukuri kugira ngo YouTube ibashe kumfasha gusuggestinga ama video nk'aya ngaya. Ikindi wibuke usigire igitekerezo aho ngaho, ugire uko wabonye iyi video. Naho ubutaha Imana ibarinde, tuzongera mu yindi video soon. Ciao ciao, bye bye.